Muraza kumfasha, ibyo ndajya mvuga bikanyura amatwi, murajya munkundira duhuze ibiganza tubashimire. Ababyeyi babaye intore cyane, bakoze byinshi, bigomwe henshi, nyamuna munkundire tubashimire. Muranyemereye mwokagira Imana mwe, ahubwo kandi muraza kunyemerera muyanege yombi, muyamange uko ari abiri, maze nanjye mu kajwi gatuje nshimire umubyeyi watubyariye Uwicyeza, akamuha impagarike, Imana nayo ikamuha ubugingo. Mubyeyi ngo Pamela akunda uruzira uburyarya, kurya wahiriye ntiyaguhanze, yaguhaye ubuhanga buhanitse, uguha n'urukundo rwuzuye, ngo byatumye umubera umubyeyi byuzuye, ngo mukundire ujye ejo aguhobere agushimira. Inkoko zitangiye kubika, imisambi itangiye kweya, imisambi itangiye guhiga, wararibwaga cyane, nibwo waburaga ibyicaro mawe, nibwo wababaraga umubiri wose. Umbabarire mawe. Mubyeyi mwiza ngo Pamela aragushimira cyane, ntabwo afite uburyo yabikubwira. Ngo wamubereye umubyeyi ntiwamubera gito, ngo wigomwe byinshi kugira ngo akunde agere aho ageze, kubw'ibyo ngo aragushimira cyane. Ngaribukana burya ataramenya kurya, ngo wahekenyeshaga ayawe ataraza, ukabinoza neza ngo bitamutera ikibazo, ngo byinshi yibuke ikiniga kikamuzonga, akazenga amarira mu maso, akabura n'icyo yakwitura. Yanumye ngo aragushimira cyane, ntabwo afite uburyo yabikubwira. Yongeye arambwira ngo niyo yafata imisozi yose igihumbi, yaba Nyanza na Buganza, akabihereza uriya mubyeyi mu kiganza, yakumva bidahagije kubw'urukundo yamuhaye, kuko yamubereye umubyeyi ntiyamubera gito. Mama mwiza rero ngo Uwicyeza akwijeje ko azahagarara gitore, agatanga ibyo yamuhaye nta kuzuyaza, kuzukura azamubwira ibyo yabonye, amubwire ko yabonye Imana mu bantu, umubyeyi mwiza no kuruhebuje bose. Yongeye aransaba ngo kuko atari mu nzu ahubwo ari mu nzira agenda, ngo umwemerere yongere yicare kuri bya bibero, umukumbuze urukundo rw'abato. Bwiza bw'Imana se wiriweho, nsanze umubyeyi wampaye byinshi, mama wambyaye nzakwitura ikihi, ko wanyikundiye nkiri mutoya, nca inkoni zamba mubyeyi we, ko wamenyereje impuhwe nyinshi, mama wambyaye nzakwitura ikihi, uri umubyeyi uri urukundo. Munkundire duze ibiganza tumushimire yo kagira Imana, ahubwo kandi ngaho nkundira ujye ejuru, nkundira umuhobere ubanze umuhoze, n'umusigarira ukagira Imana we. Ubusa amata y'amatera agahinda n'amanyagwa, ubadutwaye uw'ingenzi bakobwa, ubaduteye agahinda. Mbe Pamela wacu humbe imico myiza sibira rimwe, mbe Pamela wacu mbe mico myiza sibira rimwe. Iyehe nimumumburize babyeyi, iyehe nimumumburize bakobwa. Muraza kunkundira ya mashyi twakomaga tuyakube kabiri, dushimire uyu mubyeyi. Mubyeyi mwiza rero, nawe ngo Ben aragushimira cyane, ntabwo afite uburyo yabikubwira. Ngo wabanye nawe mu nzira nyinshi zigoye, uramurera umuhindura inkorokoro, ibyo ngibyo bimukora ku mutima akabura n'icyo yakwitura. Yongeye aranuma ngo iyo yibutse amakuba mwanyuranyemo yumva yagukorera ibirenze, ngo kuko aragukunda cyane. Nkundira ugeje uraguhobere mubyeyi, kuko yatangiye kugukumbura mukiri kumwe. Nkundira ukagira Imana we. Se w'umuntu yaruse byose, naho nyina arabihebuza, niyo mwabaha mutabanye murahuruka bibwira, ayiwe n'uruhanga rwuje urukundo. Hora Beni horere none, hora mami horere none, hora mami horere none, hora mami horere none. Mubyeyi mwiza rero ngaragushimira cyane, ntabwo afite uburyo yabikubwira. Ubwo yafataga inzira y'ubuhanzi wamubaye hafi uramushyigikira, ngo ubugabo afite uyu munsi abukesha wowe mubyeyi, ngo iyo utahaba nawe n'abahabaye. Munkundire duhuze ibiganza dushimire uriya mubyeyi n'intore cyane. Nkundira wongere uce akabogi kagira Imana we, maze twihoreze Uwicyeza. Muraza kunyemerera muhozeho gatoya, umushingwajambo araniza umunota umwe, ndi intore cyane ntago ninda. Nitwiyuhunge duhoze umwana, Pamela w'iwacu ararizwa n'iki? Ihorere mama, ikandi iyo ugiye si kure cyane, inadukumbura zahatuma umwana, urungano rwiwe tuzaza twese. Ihorere mama. Pamela shirimo umoge si ishyanga, ntugiye kuba inyuma y'ishyamba. Uzaca ku gashyamba waca umukundo uzatuba mukundana iteka, uwaca igicucu gicuncumura urukundo, uwaca umuku uzakoma hasi abashaka kubakoma mu nkokora. Beni yanumye ngo yatinze agihagaze ku isuma zo sobanuza isano, abasare basiganira kumwambutsa, none ubu yahageze. Ni rwema rwegamanye urukundo, umutwaro ubasumbye umutuzo, umugabo udatsimburwa ku ijambo, n'igikaka n'igikaka rubamba ntatinda aratebutse. Uwicyeza shira umususuruko umurebe, umusoma gusanganiza imisango, umusabe isuka gusanganiza isukari, ususuruke usukura aho ugiye. Ngahoma munkundire duhuze ibiganza tubashimire mwokagira Imana bwe. Sosi isosi n'isombe bisimburane mu bisorori, ababasuye basanga ubwo bidasanzwe nuko basibira iwanyu. Gusa nyuma y'ubukwe bwanyu bazanyuranamo babasura, muramenye ntimuzasesagure isukari, ntimuzasubike n'amasengesho. Pame uzasasa agasambu isabe n'ubundi basobanurira ibisanzwe ibidasanzwe bisiribange, ndibwira kubwira bwanyu atari ubwo busa ku mwami. Arakoze cyane, turamu.